Kigoryi, gicucu, imbécile, crocodile. Koko nje kugusura untegeye ku isahani. Utarya udakora, udakora utarya. Ubwo rero waje kunsura uzi wakweza igifungo uje kurya kwiciza rwose, ibyo ntabwo bishoboka. Hebera rwaje rero, ubwo nyine hakundi. Aramanuka gusa yikohoye gusa ngo afite imbaraga. Turuka undi arazamuka ngo barwane. Gusa afite imbaraga. Inkumi birakubise. Uzi ibyaje. Noneho ngo imvura iraguye, akimara kugwa ubwatsi buramera. Kugeza. Ariko ubu cya kivuna muheto ngo ni kimwe, ntabwo manzi nayo cyaganye. Naragenze, nararebye, ndagenda koko. Ujya koko utagira urugendo agira ngo iyo yavaga ntabwo araro genda koko. Yewe, reka nigendere. Ikiriya kivuna muheto ngo ni ikimonyo, ahantu hose kigenda kinsebya, wagira ngo sinjye wakibyayera. Agakoyi nako wagira ngo ntikakinkwira neza. Agiye. Ikimbaza n'uriya mwana kugira ngo ntabwo ari cyo cyamubyaye. Tugisoma rimwe uhite wirukanka, ubona ngiye kunyara uhite wirukanka. Sha, papa, si wari uzi yuko najya nsiga agacuma kanjye? Ubu usigaye utumye nkasiga, ariko buretse. Njyayo amafaranga ya Kimonyo ngiye kuyanywera. Ubu ngubu icupa wari ufite ubu ngubu uhise urishyira aho, ndakubaza akanya uhise urishyira he? Mwana we, Uzi ko utumye nsinuka hariya? Usigaye wifata ugafata iso mu muhanda gutyo nk'umuntu ufata ingigi, iyo ushweke so rubanda bose bagukikije. Ese ubu utekereza ko aya makositimu n'iyo ngofero ubikura kuri nde? Si abakobwa banjye bashyingirwa nkakubwira nkambara ingofero? Ese iyo ubona nsigaye nambara ko, iyo ubona nsigaye ngendera ku kagofero kamwe nk'aho ntashyingiye ubu ngubu, wibaza ko Ntekereza njyewe karuvati yanjye ubu ngubu iri he? Agacuma kanjye ugashyize he? Waribonye rero. Ntabwo agacuma wari uri kukabona. Ubonye nene naragiye. Iriya kwa mu Ubonye nene naragiye ngo nayo imaze guhaga bwa bujumba bwawe, ubu urabona inda itamaze kuza kubera umuceri w'abakire nyine. Nzaguma bwa bujumba bwawe rero, ujye urarurira mwuzuye, uzajya wegukana igikoma. Wowe wakabaye umuhungu ubu ngubu Kabariza narongoye ugeze imyaka mirongo na yindi ubu ngubu. Wowe se ubu ngubu, wowe uko ungana uku nguku, wowe ko nta mugore mbona, wakabaye utabana na Reka nzanaho n'ubundi ajya ko kunsigira wari warananiye. Ese ubu usigaye utekerwa nande? Usigaye utekerwa nande ko ubundi nabonye akazi kare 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 ka, ntabwo nawe ibyo ngibyo ni agaciro. Nakubwiye ngo ubu ngubu wagize ngo n'ikintu kimwe wakundaga ku isi yose, uvuga ngo umwana wawe. Dore mvuga amateka yarananirwa iyo ngiyo n'agakwize niwe cy'akayamore. Kambwira ngo ninjye utaje kandi ari wowe muhungu mukuru wakabaye wararongoye. Kiriya cyana cyawe nawe gakwisi nzareba uburere azazi. Gakwisi se niwe? Uburere azazi. Ngo mwana wanjye ngo ahita Gakwisi, ngo Gakwisi niwe uri winkorera? Gakwisi asigaye akurerera umwana. Ariko wagisaza. Nyuma y'aho rero, yewe Mwani munabare. Dore papa wanjye. Iyo nawe ntacyo mariye sha. Yewe, reka nkubwire kimwe, narabivuze ko uzampitana. Akare kare. Warateye. Urampitana hano mu muhanda. Yewe ntacyo we. Yewe baba we. Ese ntabwo ureba ko nkwiriye hano munsi y'iwawe? Neza ukuntu umwana wanjye ibikira. Nawe uri mubi wa muhungu wa Rudoviko ndakasa ugarita. Ngiye kurira ko ndi gupfa. Ngaho kurwane. Kenyesha. Kenyamo. Ariko cyo gisaza uzi ko cyananiwe, cyarananiwe. Cyangwa ni umuheta. Ariko papa nawe. God have mercy upon us. Akubita se umuntu w'umugabo ko ariko ntiyinyujije buriya? Njyewe numvaga nshaka guta ubundi nkamwambona. Icyo tuganira ubundi buri, icara ndakurikura, ndakurikura, icara, icara tuganire. Buriya mvuye hariya kwa Gakwisi, mvuye ku Gakwisi, nuko ankubise ibiryo hano se harimo Ubundi gupfa ndiye uburozi kimwe yatonye ngaho ngo bya bindi ngo byica imbeba ngo niba ari vakuseni, niba ari siwasage, inka zirarya. Ndakubwiye ngo intama zisigaye abanyamagambo mani. Intama zisigaye zabira. Urabona wowe viyota tumye ncika wowe. Ndabona ahubwo kugucika gusa nanjye ugiye kunyicira. Kuvuga ngo mani, ngo umwana wanjye ngo yamujyanye ngo kwa Gakwisi kumureresha. Kandi nureba reba ejo bundi mani nagize gutya ngiye kwiteretera, nubu wumva yuko abavuga ngo njyewe ngo nta nubwo ngo njya gunereta, ngo nta mwana njya nzana, none nizaniye umukobwa. Kabyutse. Kumaze gutya ubu nyimara kwegeka umwana nawe araje arakomanga, arakomanga. Reka da, ubwo uzi ibyakurikiyeho? Viye yaraje azanye na mutekano na ba bandi bamwe baba bambaye imyenda y'imikara yanditseho. Bose badonda. Baba bafite n'ibikoni bimwe biriho idarapo bakubita. Naciye mu idirishya ndabarenga, ndabarenga. Ariko rero ubu ngubu mfite gahunda n'ubundi nanubu yo gushaka undi mwana, noneho nkajya kuzana uriya mwana Gakwisi avuga ngo arabereye. Niba ugeze aho urera rw'umwana koko nta bugabo bwabukurimo, waba uri hubu kuri ya indi ya hubu. Bakoresha umwana, reba dore ngo nakubwira ubu se uri kunyishinga mwana wa mama. Ngewe mu rugo ni ngewe urya nkagira gutya. Gakwisi umuneke ibintu buriya ngo agize gutya. Gakwisi ni umurozi, umurozi mubi cyane. Gakwisi rero narajya mu kazi i Kigali. Fasha wumve se, afashe ibiryo abishyize aho ngaho ku isahane, ashyizemo se umuyapanya, ashyizemo se imikombe aho ngaho nyashya ngo akirarye. Imyaka tumaranye angaburire imikombe na sumu yapfanye. None se, aho kibera igicucu ntabwo cyamenye ko muzehe bwa yarantsiritse, sogokuruza wanjye yarantsiritse. Nubwo ngo n'uburozi bumwe bugitegurwa bucyuma, ndaburya singira icyomba. Ava cyane. Ninjye yabusuzumye. No mu gusa. Ari umurozi karabutaka n'isazi ntabwo yageraga ku muharuro iwacu. Yakwisi ariko naruha, naruha, naruha. Ubu se ubu ngubu noneho kiriya cyane ndagikeneye. Gakwisi we, yewe Gakwenge, wo Gakwisi, ariko ibi byana What? Gakwisi we, ariko ubu rurame ubundi, ubu umwana w'umwana wanjye ari he? Niko Gakwisi we, naruha, naruha, naruha. Ubu se ubu ndabigenza nte? Ubu umwana w'umwana wanjye ari he? No. Niko Gakwisi we, Gakwisi. Noneho ko kiriya cyifura muheto cyabungutse, ubu ndagikizwa n'iki? Ubu ngubu Gakwisi ntabwo nabyo mu nama koko. Yewe, ntakugira inshuti ngo ni Gakwisi. Niko Gakwisi we, ubu waba iki? Dore hari umukobwa w'ejo bundi nanone ariko yari yambaye ringa. Wenda kubwiye ngo niba umwana wari kwa Gakwisi, uwo ni umupfu. Umurame buriya Gakwisi ni umwana mwiza, Gakwisi aritonda, umwana we ni umurame. Aha, komeza umuvuge nabi, n'ubundi wamuvugaga nabi. Umva sha. Aritonda. Umva, umva, mwambwamwe muramugira inama. Ejo wenda kuzana ikarito y'amavuta, nkuzanira umugati, nkuzanira ibyo umwana wakenera mvuye mu mujyi. None kano kanya niwo usigaye wicara ahangaha ukirirwa umvuga. Ubu ahangaha ubona ugiye mu kabari ukirirwa, ubuze ahantu se? Umwana wawe uzahanara. Se wari urimo umbwira ngo umwana ngo wamubonye, ngo yari ari Mubonye? Uramenye. Ubu kano kanya nutansangayo tayari, ubwo umwana wamenye yuko nawe Umbase. Niko Gakwisi, ahubwo ni bera igihe nazengurukiye ubundi ryabanga yajyaga kwiribanga n'ubundi. Igihe cyose nari nazerereye. Mo lè jìyà lórí ló. Kuba natekanye nkiza nigendere tuga kwisi n'ibimenyetso by'uko ubu ngubu ari ku kabari. Ìyàwó. Ubundi se ririya tiku umuhungu wanjye atarava iyo ngiyo za Bugesera, ngaho rero reka nigire ku muhanda. Ubu ndabizi Gakwisi nawe niho yagiye gufatira agacupa. Yewe ko ariko iyi mpanga ntabwo rwari urwagwa rwawe. Ubundi reka tukagikubita kiriya cyahiye. Mbona inzoga za ziteye zigushira? Gacuma kanjye se ubonye viya agasigaranye ku kabari. Gusa baze bye nebere ku mwana wayo. Ubundi se ubundi umwana muri kumbwira ni uwo? Ubundi umwana ugira umwana, ubugira umwana dona kandi nakubwiye uramufite. Cyangwa se rata. Ingende nkaho ufite isura nk'iy'umusore. Icyo ukuntu kiba kigira man. Ariko njyewe ibintu nakubwiye man, ngende nshaka umwaka tugende kumwereka viye mbagiye iwanyu. Yewe usigaye ngo Yewe wese. Papa. Wese ugira papa, agira papa Ese wowe wowe. Hano uko tudaherukana, nari naragiye mu kazi mu mujyi, niyo mpamvu narabaye umusirimu gutya. Ahubwo banze mubwire kimwe: urabizi twarakuranye, twarareranywe, ndetse twaranabyirukanye. Ikirenze ibyo, twasangiye icupa. Wajyaga ungira n'inama. Byiza, nakugira inama, nta kuntu nabigize. Ariko rero tubanze twumvikane, tubyumvikane kandi ujye kwirirwa muri uyu mudugudu ari wowe muntu Nkumvirize nawe. uzi urwego turazirambira. Nagiye kuri gahunda ubu nsigaye. Niba ukeneye umwana wawe. Tinú náírà ó tiẹ̀ ti jáde. She what? Gira vuba vuba, mushyiriremo agire. Mugure se. None nasigaye mbarerera se ngewe, none ngewe muri iyi karitsiye. Aso yeditinga none ikazana umwana umeze neza. Wowe wagabanyije amagambo. Wagabanyije amagambo. Nimba ushaka kujya Ariko kukwereka ariko umwana wewe, wawe, umwana wawe namushyize. Nimba utamushaka tugenda umunyereka, Wowe mugirire. Genda ahita nyagura. Urambwira ngo uwo mudugudu ari mu rugo iwawe. Kandi ampaye inka. Amagambo yawe ntajya Kuva arangira. ryo nsigaye nitwaga kuri Yego rayo. Matayo, wowe ukaza kugira. Yohana, Matayo, Rabureni, uyu ni Goliyati nako Yohana umubatiza. Gusa kuva ryari basiga banyita amazina atari yewe? Ntabwo iwacu banyise Matayo. Yohana, Rabureni, Goliyati, Dawidi. Ko waburagamo vitari rena. Bamaze kukwira wowe. Ariko tuve mu magambo mani, mu mwana tugende unyereke uwo mutego n'ubundi wamumbwiraga yuko hari. Hari inyababyeyi yo kuba afite ngo arabyara ntabwo abyara, uyaratera natwe. Uyu ntabwo abyara. Usibye urwagwa n'iki byose byamugize muri uyu mutwe se urayikira? Cyangwa ashaka. Zamuka tujyane, njya kukwereka kugisana. Tugende hano ruguru. Katari, ugiye kugenda unetse. Umva, mfite inkoni, mfite inkoni, mfite inkoni, ndakumyatura. Ariko sha. Wereka ko nahaze amafiriti y'abakire aho maze iminsi nkora. Umva, reka tubyoroshye noneho. Suzi yuko wowe jya ku rutugu tugende. Wowe ndaguheka, ndaguheka. Mwarasha. Jyaho Dawidi, Dawidi, Yohana, Matayo, wowe birankwereke kubita Gakwisi uramuzi? Uremera yuko uriya ariwe Gakwisi utwara burende? Gakwisi, uriya ni Gakwisi, Gakwisi, Gakwisi. Aka kazi tugiye kugenda uhita unyereka Gakwisi. Ako kabari musigaye munyweramo muri. Yego. Izana kubikora zikubita. Oya, umva mbabazi. Umwana si amubonye, umwana si umubonye, umwana si umubonye, Umwana n'uyu. Umwana si umubonye. Naramuhebye, naragusubiye mu bana banjye. Icupa si uribonye. Nari ngiye kureba. Icupa si uribonye. Ubu ngubu umwana si wamwibagirwa. Noneho wa mwana nga kamunyereka wa mwana. Oya. Yewe ko wamuhaye Gakwisi. Gakwisi niwe ngiye kukwereka njyewe. Urumva? Ariko se umwana si ukubonye, umwana si amubonye. Ariko mutazamuteze mu bana. Umwana si amubonye, umwana si amubonye. Kumbwira ngo wa muhungu muzima mwari muvindimwe sheri wanjye Yohana, nuko nabonye n'umukobwa ahantu ndashaka kumuzana ukajya kumva neza neza akamara kurera wa mwana. Ngo nuko ngo aramanuka ngo yikohoye ngo aza ngo afite imbaraga. Turuka pfiya, undi arazamuka ngo barwane. Ngo aza afite imbaraga. Inkumi irakubise. Uzi ibyaje. Noneho ngo imvura iraguye. Akimara kugwa ubwatsi buramera. Aza afite imbaraga ariko. Ikinyeza. Ahanga Ikinyeza. Ubwo musore ubonye umwana bamushaka. Ikinye cyagezemo. Gakwisi nawe bamunyereka mbwira ukuntu yandoga, njyewe ukuntu andoga. Ari wandetse gutya. Umwana se yamubonye, umwana se yamubonye. Murambandagaza. Muzehe, nk'uko papa. Nushaka ukice nanjye. Ariko Gakwi aragutabara. Gakwisi ari Tugende tubongeye ko azi aho anywera. Jewe se? Aho anywera. Ntabwo nzi kuvuga. Uramubeza umwana wanjye, uramubeza. Nzi kuvuga, ndabizi, ndabizi. Uriya umusaza ntukimve. Ndavuga noneho Ukundi ntara bagukubita. Irukango ntiwankubitishije. Kubita.